kwirwa kandi tugiye kuganira ijambo ry'Imana kuko twarisomye mu gitabo cya Matayo ibice 14 twasomye kuva ku murongo wa mbere kugera ku 12 ariko turatangirira ku murongo wa gatandatu kuko wenda ijambo nateguye ahanini ariho rishingiye ariko umutwe w'amagambo uvuga ku nama inama mbi haleluya nibyo jambo ryo tugiye kuganiraho uyu munsi kuko habayeho inama mbi hariho inama nziza kandi hakaba n'iki inama mbi rero byo twakwirwa dusenga kuko twamaze gusenga reka noneho dutegereze iyi nama ukuntu yagenze cyangwa se inama wayigiriwe cyangwa se inyungu yabaye muri iyo nama haleluya abantu dushaka inama ari ukugira ngo zitwungure siko bimeze abagenzi rero mu nama zose siko zihira siko uzumva kimwe cyangwa se wenda siko uzikoresha kuko wabitegura turi kujyana niyo mpamvu usanga iyi nama tugiye kumva itarabaye inama nziza kuko yabaye inama mbi yabaye inama ishengura umutima yabaye inama ibabaza abantu kandi ikababaza ngira ngo n'uwabikoze nawe yaje kubabaza kuko mu nama inama y'utabonye inyungu abatari inama siko bimeze abagenzi ariko inama ugiriwe ukayibonamo inyungu burya uriya muntu uramukurikira na n'ikindi gihe kigatuma ugira ute agufasha mu byakunaniye ariko n'ukuri hariho inama ziba nyinshi kuko hari inama z'uburyo bwinshi hari inama y'ubugome hari inama y'uburyarya hari inama nayo ndetse twavuga ngo y'umuruho hari inama y'uburiganya amena izo zose ni inama zibaho ku mwana w'umuntu rero iyi nama yo tugiye kumva ahangaha yo ni inama y'ubugome kuko uyu muntu yagize ubugome abugira mu mutima we arabubika agira ishari araribika agira umujinya arawubika mbese navuga ngo agira n'iki agira n'urwango nabyo akomeza kuko bikora iki kubika mu mutima ijambo ry'Imana ngira rivuga ngo umutima w'umuntu umenywa nande umenywa n'uwawuremye wenyine gusa Imana y'umuntu niyo hari rero muri byo bivuze ngo Imana ndondoro wenye kuko ibindi mo njye sina nta wundi muntu wayimenya uretse Imana na hehe yo mu ijuru rero reka dusome tute kubivugisha akanwa twumve uyu muntu wa gatatu arivuga ngo uwo munsi wo kwibuka kuvuka kwa Herode usohoye umukobwa wa Herodiya abyinira imbere yabararitswe ashimisha Herode nicyo cyatumye asezerana arahira ko amusaba icyo ashaka cyose haleluya uyu muntu umutware cyangwa se uyu mwami yagize ibirori agira ibirori biramunezeza aratumira atumira inshuti atumira abavandimwe atumira ndetse n'abo gukora iki murabona uyu muntu cyangwa se wenda nk'umuyobozi mukuru wenda nk'abari muri leta iyo afite ikirori atumiza abantu benshi siko bimeze abagenzi akazanya agatumiza kenshi babonaga batumiza intore noneho zikaza zikabyina n'abakobwa bakabyina abandi bagakora ibindi bintu mbese bishaka kugira ngo bigire bite binezeze uwo watumije ibirori rero muri ibi birori ni ngombwa hari ibirori bimanza neza ariko bigasoza nabi uyu mwami nawe yagize ibirori byo kwishimisha kenshi na kenshi nkunze kubona ahangaha ngo bari kwibuka umunsi w'iki w'amavuko baragenda bakanezerwa bakarya neza bakagira ibiki bakisigara n'ibindi kugira ngo bagire bate babe ngo uwo munsi barawunejeje bibutse uwo munsi w'amavuko ariko noneho uyu mwami Herode we noneho nuko umubyinira kwe hanyuma noneho umukobwa wari uwa mwene se araza noneho ashaka kugira ngo amubyi amaze kubyina aramunezeze ati ndakwinginze mu byo unejeje mu byo nkore mu byo kubyina kwawe nsaba icyo ushaka ndakiguhereza uyu mukobwa nawe
yari afite nyina witwaga Horodiya niwe yagiye gukora iki yagiye kugisha inama urabona kenshi na kenshi abana b'abakobwa bakunze kugisha ba nyina iki inama ariko noneho aza gusanga Horodiya afite umutima mubi afite ikintu kibi kibabitse mu mutima we kugira ngo noneho nk'uko yangaga Yohana nk'uko Yohana reka mbabwire umuntu iyo aguhannye ariko kubuza ikibi uramwanga turi kujyana kuko kenshi na kenshi usanga iki gihe cyangwa se wenda ugasanga n'abantu babi mu gihe cyose cy'umugira inama nziza yo kugira ngo umuteshe cya kintu akireke ahubwo arakwanga bagashaka ukunda guhiga bagashaka ukunda no kwicisha kuko wamugira ite wamwangishije icyo akunze ariko none icyo cyakunze kikaba cyo gukora iki cyo kubera umutego cyangwa se kikabera abandi umutego cyangwa se nawe kikagira gite kikakwicisha ariko noneho uyu mugore ikintu yapfuye na Yohana Yohana yari yamubuje ko Herode amucura kuko cyari kizira mu Isirayeli noneho amaze kumubuza yuko atagomba kumucura kuko umugabo we Filipo ntabwo yari akiriho na noneho ashaka kugira ngo akore iki we wenyine aje kumucura uriya mugore umuhanuzi Yohana amaze kubyo ati ntibishoboka mu mategeko ntibyemewe ahubwo arangwa urumva Yohana nta kindi cyangiwe nuko yanze gukora iki yamubwiye ati iri tegeko ntukwiye kurirenga ntituryemera ahubwo ukwiye kurireka ko ntucure iki uyu mugore amaze kwangwa arahigwa ndetse bigereye cyo noneho Herode agira ate amuboha amujana hehe mu nzu y'imbohe none bituma atinya kugira ngo yamwice kuko yatinyaga Rwanda kandi akamenya yuko uyu mugabo Yohana aruki ari umuhanuzi w'Imana noneho agiye kugera kuri uwo munsi mukuru bitewe n'uko wa mugore bamubuze ko bamucura kandi wamubuze nta wundi ni Yohana kandi Yohana nawe yagenderaga ku nyandiko akagendera ku mategeko amaze kwanga kwamucura hanyuma ajya azabikubwo bugome noneho umunsi urumva iyo umuntu yagwize cyangwa se umuntu akwanga iteka abakuri inyuma turi kumwe abakuri inyuma akarengera ku kandi akugenza aho kandagira ahakandagira aho uri hose akahagera iki akahagira n'uko gushakisha n'uko guhiga bitewe n'uko wamaze gukora iki wamaze kumujyamo yamaze kuba muri weho amaze kumubikira umujinya amaze kumubikira ibyo timwe hanyuma none nta kindi kintu cyo yakoze wa munsi wa Herode wo kwibukwa kuna kugira ngo anezeze abantu hanyuma noneho wa mukobwa agiye kubyina uriya mukobwa amaze kujya kubyina nta kindi kintu cyo yakoze akimara kunezeza umwami noneho ageze aravuga ati nzaba icyo ushaka urumva aramubwiye ati nubwo wansaba umugabane w'igihugu ndagira nte naho guhereza ariko noneho agiye kubyira agiye guhanisha nyina agiye guhanisha nyina w'umugome ahanishe nyina w'ikirumbo ahanishe nyina w'umwicanyi ahanishije nyina mbese navuga ngo w'umurozi mubi ati turamubonye genda usabe igihanga cyane cya Yohana turi kumwe mubwire icyo gihanga ngo agice ugishyire ku mbehe imbehe ngira ngo bamwe ntabwo muyizi ntabwo uzi imbehe w'umukobwa ntabwo uyizi imbehe ni ikintu mbese wenda ni isahani cyangwa se wenda kibakuri cyo babaza mu giti noneho bakagira bate nibyo bariragaho icyo iyo mbehe yanaryoshaga n'agasupu mbese wenda mubaze ku by'isupu yaryoshaga agasupu cyane kuko inyama wayitetse mu nkono y'intuza y'ibumba cyangwa se y'itaka hanyuma noneho ukaza kuyishyira ku mbehe iyo mbese urakarya akasombe kuko akugeze ku nzoka noneho uwo mukobwa nawe aragenda arabwira ati nta kindi nyaboneka Herodiya abwira umukobwa ati nta kindi ugende ubwire Herode amucire igihanga cya Yohana maze agishije ku mbehe maze ugirute maze ukizane urumva umubyeyi mubi umubyeyi mubi niba ufite n'uwo mubyeyi nawe aka kanya genda umenye ko ufite nyoko w'ikirumbo mbega utagira umutima w'umwicanyi umenye ngo ni umwishi w'umugize muti w'umubanyi nubwo umutunze wenda ukamutuma mukamuri kumwe nk'umubyeyi wawe ariko ni ikirumbo turi kumwe ntacyo cyazapfa kubariye ahubwo iteka azagushyira mu ki azagushyira nawe mu rwobo cyangwa se nawe azakwicisha noneho akimara kugira kugenda ndetse Herode biramubabaza bitewe n'uko
urumva hari umuntu uje unanirwa kwivuguruza dore ko ngubagenze ukananirwa kwivuguruza akabate se none ibyo navugiye imbere y'abantu kaje koko narisubizaho ese abatumirwa bo natumiye ndivuguruza nde abantu benshi baje bakora icyaha bitewe no kunanirwa kwivuguruza akavuga ati ndabivamo nde sinashobora kubivamo baranseka ariko noneho yo uyu reka mbabaze uyu mukobwa kweri koko ubundi yarageze n'umuzabukuru iki gihanga yakiguzemo n'ibyambarwa arabyo kugira ngo bamushingirane mbese iki gihanga yakigejeje mu rugo nyina arateka bararya urumva iki gihanga kwari ukugira kwari ukugomwa nde umuntu w'imana ariko reka nkubwire umuntu w'imana nubwo wamugomba nubwo wamwicisha ariko ubugingo bwe buba buzamutse bukaje hehe ku mana icyaha gikomeje kuba kuri wa mugore ariko noneho yohana we ariswe amaze kwicwa baragenda babibwira yesu babibwira abigishwa abigishwa baraza basana intumbi ya yesu baragenda bagira bate baza kumushingura yohana yibonera iruhuko ridashira ariko undi we nta kintu na busa kigeze kimubonekamo cyo kugira ngo we ndahari hariho n'imbabazi haleluya iyo nama ntiyabaye inama mbi bagenzi yabaye inama mbi y'ikirumbo yabaye inama mbi y'ubugome yabaye inama mbi yo kwica rero hari undi muntu nawe wagize nawe inama nk'iyo ngiyo mbi nawe araza uwitwa ahabu yari inshuti yari mwene se cyangwa se yari mukuru wa Dawudi agira inama akimara kumugira amunoni inama amugira inama yo kugira ngo amunoni nk'uko yari afite mbese nawe indwara y'irari abengutse mushiki we ashaka kugira ngo amubona ariko noneho aza gusanga iyo nshuti ye ariko se wabo amugira inama yo kugira ngo yirwaze hanyuma none baje guhamagara mushiki we azabone ukuntu agira ate ukuntu amubona rero icyo nacyo ntabwo cyahiriye amunoni akimara gufata uriya mushiki we akamufata ku mbaraga ndetse yageraho agakora n'ikindi cyaha cyo kumwirukaho ku mbaraga ku gahato akagera igihe cyo noneho amusohora mu nzu ye akaza kumwirukaho ibyo nabyo byaje kubabaza musaza we Abusalomu ariko noneho icyo cyaha cya amunoni cyo yakoze cyari icyaha cyo Dawudi yari yarabyiwe Dawudi akimara kwica akimara gutunga uriya mukawuriya noneho yaje no gukora iki yaje no kumwica hanyuma noneho Imana imutumaho umuhanuzi iramubwira ati kuva ukoze ikintu nk'iki ngiki nubwo wenda Yohana yihana ko Dawudi yihanye ariko yaramubwira ati umva icyaha cy'ukoze nk'iki ngiki weho ubikoze mu rwihisho ariko ibyo bizabera hehe ku mugaragaro turi kumwe ukora icyaha mu rwihisho ariko noneho ejo imana yo ikagira ite ikakigaragaza ku mugaragaro ati ubwo ukoze iki ngiki turaza kubisanga muri Samweli ya kabiri mushoboye mwahasoma ibice 13 ati ubwo ukoze iki kintu nk'iki ngiki ni ngombwa hari ibintu bibiri yamubwiye ati inkota zizava mu rugo rwawe kandi abawe bazatugira bate wowe ugikoze ubu ariko wowe haba bazagikora hehe ku mugaragaro ingaruka y'icyaha iraje ije kugera kuri ntuza kuri Dawudi umuhungu we Amunoni agize ararikiye mushiki we Tamari aramutunze hanyuma none amaze kumutunga amwirutseho amaze kumwirukaho Abusalomu ati nakubonye ati genda uryamire ndaje nguhorere byashyize imyaka ibiri ya myaka ibiri imaze gushira hanyuma noneho nta kindi kintu cyo yakoze yaragiye aja kwigisha ise kugira ngo amuhereze Amunoni agira ate amuherekeze ngo abashe gukemura intama urumva ni ibintu byabitse mu mutima we nawe yabitse nawe ubugome kuri mwene se bwo kuzahorera nde bwo kuzahorera mushiki we nta kindi kintu nawe cyo yakoze yaragiye noneho amaze kumwemerera ngo barajyana bajye kugera mu nzira abwira abagaragu bati umva mbabyire uzi gutera neza ndababwiye mushake vino nziza inejeje Amunoni nimumara kuyimuhereza maze umwamutikure icumu
amwica sinje ubivuze kandi ubivuze urumva ni cyacyaha kigize gite kiraje turi kumwe noneho amaze kumwica hanyuma abantu baje bari kwiruka babwira Dawidi ati abana bawe bose bagize bate bashize wa mujyanama mubi aje ari kwiruka nawe aza kubyira murumuna we cyangwa se wenda mwene se aza kubyira Dawidi ati oya ahubwo hapfuye Amunoni wenyine n'abana b'umwami bageze bate barahari ubwo urumva muri ako kanya Abusalomu amaze kwica murumuna we akoze iki arahunze Dawidi nawe agahinda nawe kageze gate karaje ntabwo noneho byarekeye aho ngaho yarafite Abusalomu uwo nguwo nawe yarafite nawe inshuti ye ariko reka tute kubikora mu magambo gusa muri Samweli ya kabiri ibice 13 cumi na gatatu mwahabonye muri Samweli soma ku murongo wa gatanu twumve ko avuga Yonadabu aramubwira ati uryamire ku buriri bwawe wirwaze iyo ni yacu iyo ni yacu timbina yaje kubyira ntuza yaje kubyira Amunoni naza ukureba umubwire uti ndakwinginze reka mushiki wanje Tamari aze ampe icyo kurya uwo ni iriya nshuti ye ise wabo niwe wari wagiye amugira iyo nama mbi nawe iyo nama y'ubugome cyangwa se iyo nama mbi ariko noneho uriya Abusalomu nawe yari afite inshuti ye yitwaga Ahitofeli Ahitofeli nawe niwe wagiriye inama Abusalomu amaze guhunga se hanyuma noneho urumva habaye ikibazo Abusalomu ahunze se arongeye kandi agize ate nubwo yaje kugaruka nyuma ariko nawe yaje gukora iki nawe yaje guhiga Dawidi ahigwa n'umwana yabyaye 16 uje ku murongo wa 18 abariho wenda duhera bitewe n'umwanya wenda uribuze kutuba mukeya turacyari ku nama z'iki ku nama z'ubugome cyangwa se inama mbi soma Hushayi abwira Abusalomu ati reka da ahubwo atangiye kumugisha inama zo kugira ngo amenye ukuntu nawe yaba umwami yategeka uwiteka n'abantu b'abisirayeli bose uwo ni umujyanama cyangwa se wenda nuri kumugira inama ati noneho toranya abisirayeli harimo abagabo maze asige maze twese turagushyigikira turi inyuma uwe kandi nzagumana nawe amena reka nkugire inama z'uburyarya uwo mugabo yari inshuti ya Dawidi ijana ku ijana ari inshuti ya Dawidi ariko abonye Dawidi amaze guhunga araza kandi agira ati yifatikanye n'umuhungu we imyaryo uzayibona none iri hano ejo iri hehe iri hariya kuko itagira umusimamo niyo mpamvu uzahora hari inama z'uburyarya ko umugabo yabaye iki yabaye imyaryo ariko nawe uwo mugabo nawe dukurikiye amasomo cyangwa se mwana tugakurikira inyandiko nawe yaje gukora iki nawe yaje kwiyahura inama mbi iherezo ryayo ziba mu rupfu turacyari ku busambanyi rero bwa Dawidi ukuntu bwakomeje gukurikirana Dawidi nje hepfo ku murongo wa 21 aho ngaho kuri muri icyo gice kuko umuntu haje ama imana yavuze ngo rigere yite bagenzi Ahitofeli abwira Abusalomu ati umva taha kunshoreke zaso yasize mu rugo murumva icyo cyaha kweri maze abisirayeli bose bazamenya ko wazinutswe so cyane urumva icyo cyaha kibi iyo nama mbi uwo muntu wamugira iyo nama ngo uhere none kano kanya genda utahe ku nshoreke zaso utahe ku bagore baso 10 bose batunge niho so noneho azavuga ati burya cyacyana ni cyabaye iki cyabaye igikenya burya none uri kimfata kiragira gite kiranyica urumva niho rya jambo ry'imana yatumye wa muhanuzi agenda aje kubwira Dawidi ati abawe weho ubikoze mu rwihisho ariko aba bazabagira ku hehe kumugaragara nshuti yanjye ikintu mbega niba urimo iyo ndwara nakagusabaga kugira ngo uyikire kuko iyi ndwara ni indwara izana iki urupfu ni ngombwa guheruka haheruka iki haheruka urupfu
Rero niyo mpamvu iki cyacu cy'ubusambanyi cyakomeje ko nubwo Dawidi yakibabariwe ariko Imana yambye ati nakubabariye ariko kikizava hehe mu nzu yawe uru ahubwo mubawe weho bazakorerwa ku mugaragaro hari undi wabagiyemo umuhungu w'ibyariye uru batarakaga Dawidi yarahunze asiga inshoreke ze z'abagore icumi asigaye Abusalomu ati nakubonye ataniye na mwene nyina ahataniye na Amunoni hanyuma noneho ikindi cyo yakoze yaraje noneho abikubitaho ati burya wa mwana ni igice njya burya yatunze ba nyina wabo byaturangiranye noneho Dawidi amaze kumva amakuru ati mushingure ibirindiro noneho turashize none kandi ntungiye abagore kandi njewe nabona zansiga Dawidi ubwo akomeza gukora iki akomeza kofeka umugani wa ntuza w'umugabo umwe niwe abasirikare bafashe noneho barababosha bamaze kuba babageze barababohorera gakeya bamaze kuba babohora nuko ageze abwira mugenzi we ngo ngiye kofeka ngarama ngo ngiye kofeka umusirikare we ari kumva gusa iri ngara ntagaze ko bimeze bite ngo nofeka ngarama nofeka ngarama ubwo ari kuburira uriya ati nyabureka ducike kuko baratwica ahasigaye nta kindi kintu cyakoze arofeka nyine aracika no kubwasiga ati wa musirikare asigaye kubaza ngo burya ngabanyaga ari yakuvuga ngo biruke naho je sindi menye agashaka nofeka ngarama nta nubwo bashobora no kugisobanura niyo mpamvu usanga hari abantu benshi biga bifite utundu twabo tw'amarenga agacirenga nkaho nini ngeze mbabwira ngo bakuba ngo tumwe ubwo rero ni utuntu tw'abantu bibanira nuko Dawidi nawe ati twofeke naho ibyacu byagize bite byarangiye kuko kiriya gikenya kiragira gite kirageza kitwice turi kumwe ibyo ngibyo biza gufata kuki ku busambanyi ku cyaha cyakomeje kuba karande kaba mu muryango hari ikintu gikorwa kikizinga mu muryango kikaba mu muryango noneho kikagira gite kikagezana n'ubundi gikoze iki kinasohoye cyangwa se wenda kirangije rero uyu ni umuntu nawe wakoze wagiye inama mbi izana iki ibazanira urupfu hariho undi muntu rero wagize nawe inama mbi witwa Zesheri muka Nabani ugiye gusanga muri Esteri igice cya gatanu umurongo wa cumi na kane niho tubwira ayo magambo ukuntu uwo mugore nawe yararenzwe reka mbabwire bene data urugo iyo umugore yamaze kurengwa mu rugo yamaze kubona agafaranga nta handi ukamenyera ku mudamu turi kumwe atarangaho nde muri ahano kuko umugore yakuze muri kampani n'umugabo akaza muri kampani ariko muri afurika umugore yabaga yakize ufite umugore wakize utangira kumumenyera kuki utangira kumubona mu ngendo ukamubona mu nyambarire ugatangira kumwumvira mu mvugo ugatangira mbega kubona abo yajyanaga na bo mbega yatangiye kubarebera kuki kubarebera ku rutugu burya agafaranga y'umugore abenshi bavuga ati burya kwa runaka hahindutse umugore yamaze gukora iki yamaze kubona agafaranga nta kindi cy'uyu mugore ni Zesheri yakoze yaramaze kugubwa neza umugabo we ni minisitiri mbega ameze neza ariko aragenda aravuga ati ariko harya iriya mbwa y'umuyuda aba wigirira nabi harya ubwo ije yiriwe yica hariya ibwami ariko uzi kuzagera igihe kikuzungura kuraho amahambiro shaka igiti ugisongore tu ushireho iriya mbwa niwe uvugwa rikagira rite rikijana turi kumwe hari ukuntu umugore azakuzanira inama naho iyo nama kandi ayizana nawe atisize murabizi se hari inama y'umugore aje azana noneho akayizana akayizana rimwe na rimwe irimo impuhwe ubundi akayizana mbese wenda bidakomeye ariko noneho byamara gukomera byakugeraho ariko narakubyiye akakuvamo kandi mwari mugize gute mwari mufatikanyije rero inama hari inama iyo ugomba gushishoza ukamenya ngo iyi nama irimo amakuru meza iyi nama se wenda irimo inyungu uyu mugore nawe nubwo yagiriye umugabo inama yo kugira ngo beje kwica uriya muyuda wari umukene uriya muyuda utari ugize icyo yagirira ariko reka nkubwire ko imana izigera ije ihindura amateka turi kujyana bagenzi uwari ku irembo ntiyibuke yuko na n'ubundi imana yanamukura kuri rya rembo ikagira ite ahubwo ikagenda ikamugeza mu cyicaro ibyo bikorwa n'imana ntabwo ari we muntu ubikora
uyu mugore nawe amaze kurengwa ntiyamenya yuko ari ministre bari kugicyo bashaka ari kwambara icyashaka icyakoze cyose ari kukibona ariko atangira kugira umugabo inama wo kugira ngo n'uriya muyuda bamukure ku rembo ariko yibagirwa yuko uyu muyuda ari n'Imana kandi umuyuda ari n'ubwo afite ubukene ariko Imana ntijana n'abategetsi gusa ahubwo ijana n'iki ijana n'aboroheje ikagira ngo ibashire hejuru mu migambi yo kugira ngo bazaje kwica umwami here uriya muyuda Mordekayi murakoze cyane niwe wakoze iki niwe wazaniye umwami amakuru atarega umwami ndikumva ko bagiye kuzaguhitana umwami araribika amaze kuribika ariko noneho bigeze kugira bite biribagirana reka nkubwire iyo abantu bakwibagiwe Imana irakwibuka Yosefu ari muri gereza yarafunzwe amaze gufungwa ariko afungwa yaranotoreye bariya bahungu babiri ati inkundo tuzombabonanye umwe ntugiye gusubiza ku mirimo yanyu atari ko nzajya ku murimo atari ko naho weho umwana bagiye kugushyira hariya bakumurika igihangayo ngo wowe nzozagukuramo amaso agiraho ndi atari ko umwana wowe ugiye kumwe ugiye ku murimo ariko menye ndahangaha naragurishijwe kandi sinzi n'iwacu sinajayo kandi senyiri undeba nyaboneka ntugira ku murimo uzanyibuke ariko Imana nyamana Imana ishaka kugira ngo yivuguruze Imana ishaka kugira ngo igukure kuzima igushyire imusozi igukure aho udakwiriye kugeza aho ukwiriye igukure igukure mu bucoceri kwandike ni Imana yo mwijuru ibikora ntagara umuntu ubikora Imana igukura mu ahugotewe ukagotwa ukarengwa no kuyikura asigaye ukarengwa mwijuru hari Imana ukare sibizi Imana ni Imana Nibuka igihe kimwe abantu babaza baramfata none baje kumfata nandi kwiruka ku koko ngo nyifate noneho mbese haza nk'abantu bageze nkuri muri 40 baraza none baza bose bandeba umwe araza arambye ati pasiteri ati Imana wasenga ku munsi noneho birakurangiranye nta kibaho habigeze ntukimwa ko yaye kuri maboko yacu umva ndeba hejuru nkora y'Imana ndeba hasi ndeba uruhande none abantu ariko nkabura iki nkabura Imana reka mbabwire iyo ugize mu iyo igicuku kibaye mbega hari ikigeragezo cya kikugeraho mbega ukavuga mu kintu kigeragezo ntari kigeragezo ariko Imana yo mu ijuru ndibuka naramubwiye ngo uragikira ubusa ariko Imana izamporera nje nta cyacyo mfite pe niyo nkoko ndi kwirukaho niya muto wanjye ndi kujya mu mujanire nta nubwo ari yanjye ariko ntacyacyo mufiteho ati ibyo byose urabivuga rega utakiriho none se kandi mba ntagiye kandi ndavuga reka mvuge iryanyuma yuko nkiriho ariko menye yuko ndi mu maboko y'Imana hari mu maboko yawe umuntu nta wabura bose umuntu umwe yaraje w'inshuti yanjye arambye ati mwana ibyo bakubwira byose byemere ariko abasirikare baraje bakimara kuza nuko bageze aho ngaho muri ba bantu bose nuko bwasigaye imbunda barayifashe noneho bageze batya ati mwese uko muri mwese hasi abantu bose barambara baricara ati wewe uhaguruka ati weho urambyira ukuntu abantu bahunze kandi ibyo nabyo ubwo nari mfite imitwaro 3,000,000 mu mufuka nzi ngo noneho hasi batuvanamo noneho kandi ndakomorwa n'iki nta kindi nta ihene ntaki ariko noneho Imana yo mu ijuru ishaka kukurenganura ije igira inzira zayo noneho ikintu cyabayeho bakubita abantu bagira igihe cyo noneho bacukura ngo babashingura ari bazima ibintu birakomera ariko Imana iba Imana Imana irongera igira ite irahankura nta n'urushi nta n'ikindi ndabona mu Mana yo mu ijuru buri Imana sinavuga byinshi reka twifatire aya mateka y'uyu mugore noneho aragenda amaze kugenda na Mani ageze ibwami hanyuma ageze aho icyo yavugaga nicyo cyumvikanaga ariko ajyana inkuru agiye gusaba Mordekayi kugira ngo amubambe ageze ibwami noneho umwami ati ariko njyabureka yewe ministre wanje uhambyira harya wa muntu waje kumbwira amakuru ko ngiye kwicwa wibuka twaramugororeye ati yewe umuntu sinibo ntabwo twigeze tumugorora ati rero niba tutaramugororeye none mbyira weho mu kanwa kawe uwo umwami akunze amugenza ati turi kumwe umwami akunze sikandi ninde ko yari na Mani wari minisitiri wa mbere
umeze neza ati rero umwe amakunze yishira urumva wakwishira habi atagiye kwishira heza bazana ingamiya bakayimuhekeshaho bakamwambika imyambaro y'ubwami bakamwambika impeta maze bakamutambagiza ngo dore umwe amakunze uwa umwe amakunze nurutyo kuba mutwara bivuye mu kanwa kandi mu kanwa kawe genda urebe wa muyuda uje gukora igice kumwicaza ku ngamiya umuzererane urumva aho hantu urumva uko guhindura kw'imana ukuntu imana ije ihindura iki imana igiti kirateguwe cyasongowe cyo kumubambaho mu rugo ariko noneho imana ihinduye umugambi uwagiteguye ni uko bwasigaye aramutembeza amaze kumutembeza umugongo wacitse yamutembezaga asabora iki ahasigaye inkuru iraza aterega nyabusa nyaguhora ku ngoma turi kwihuta kugira ngo wenda ducunguze igihe inama ya Zereshi y'umugore we hari ukuntu uja kugira wagira umugabo wawe inama nawe utiwe agiye uko yanambi gusize harya basigaye amahoro yasigaye ari umupfakazi yashatse gupfakaza uriya muyuda ariko yibagirwa yuko ngo urwo gihe cyangwa urukuru ntunga nawe ukibagirwa yuko urundi rugize rute witunze sha enye byageze igihe cy'umugende wabwira umwami atareka mwami uyu mugabo ananiranye ahubwo yasongoye igiti mu rugo rwe cyo gusitaho nde Moridekayi ati ahubwo ni vuba na bwangu icyo giti mwihute muje kukimusitaho Moridekayi naze yicara ahangaha imana yashatse gukurayo ikuvanayo igukuyeyo nyine ikagushimira turacyari ku nama mbi uyu mudamu nawe yagize inama mbi zikomeza abagenzi rero hari undi muntu nawe wagize inama abantu bagiye umuntu uzi umwe niyo wabuze umuswe rero wavuze ngo kinywa cyamuze kinanuka ari kino kinafanye nini kinaneno kivuga ukuri uyu muhungu wanuza nawe wa Salomo ageze aho nawe araza ahamagara abantu amaze gusigara ku ngoma ahamagara abantu ngo nimuze mungire inama abwira abasaza ati muze mungire inama ukuntu nzategeka aba bantu noneho wa muhungu ageze aho abasaza aramubwira ati umva rero uko siko yabategekaga abantu kugira ngo bategeke biyegereze numara kubiyegereza ibyo bazakubwira maze uzaje ubyumvira nawe bizababwira bazagenda maze baje babikora maze igihugu maze hasigaye urebe ko utakiyobora neza amara iminsi itatu ahamagara abasore b'urubyiruko rwe ati ntureba ngwe esiko ntiyabakubitishaga ibiboko weho sikoropiyo ari uje wakubitisha mbega hasigaye wakubite mbega ubwenge buhabe noneho hasigaye niho bazagira bate ntibazakumvira abasaza yagize ati yabirutseho abisirayeli bamaze kumva ukuntu bagiye gutegekwa noneho bageze barabwira ati akacu kagize gate karangiye kashobotse umva abayuda ni uko hasigaye umuryango wari umwe wigabyemo kabiri bamwe bageze bate bati tudahunze uyu muhungu agiye kutubara amatwara y'abasore ni ukuyagendera buhoro turi kumwe bagenzi niba cy'umugani mujyanye n'umusore ajyana iki harya kuko ni ngombwa narasimbuka nawe ngo nuje kuhasimbuka usimbuke uvunike ariko noneho bakubwiye hakiri kare jana ubwo rero nyakuri bw'umusore inama z'abasore muzigendere gukira ntitubuze ngo turazanga ariko tuzigendeho gakeya uyu muhungu yaje gusanga abantu bose bagize bate bamushizeho reka twikomereze turaza kureba abo bantu bagize inama mbi bagira inama mbi zo gukora iki zo kwica abantu niho umuhanuzi Yeremiya yavuze muri 17:5 ngo havumwe umuntu wugira ute bagenzi wiringira undi muntu Abusalomu Tamari yiringiye musaza we Dawudi yiringira umwana we ariko ageze aza gukora iki aza kumuhinduka aza kumwicisha niyo mpamvu usanga ntuza nawe Abusalomu nawe urupfu rwe rwapfuye nawe ngo yagiye mu rugamba kirya gihe ari guhiga se ngo noneho ingabo za se niza zagiye gukubitana we yagiye kwikubita ku ngamiya ngo agiye kwiruka yari afite umusatsi abo bakunze kuboha imisatsi turi kujyana bakunze kuboha imisatsi nyine b'abasore yari afite umusatsi wakuze ngira ngo ari ungana na metero hari no kurenga hanyuma noneho bitewe n'ubwoba ari kwiruka ingamiya ifarasi iri kumwirukisha imunyuza mu ishyamba maze wa musatsi ufatwa hehe ufatwa mu giti ntiyagera hasi kandi akomeza kwerera hejuru y'iki y'umusatsi
abazimu bisatse kugira muzimu bugabanya naho mwende bisatse nk'iyo yo cyangwa cyo musaza n'iyo ngeze kuvuga ati bagenza ati twasananiwe ubwo turi kugira umungumu ugasanga abasore imisatsi ngaba batangiye kuyizinga hadi ibyo iryo shano twigeze turi turibona heye rero niyo mpamvu iyo hagiye ikintu bigiye kuzamba abantu batangira gutumuca turi kumwe bagenza abantu batangira gutumuco abana kugira ngo yumvire umubyeyi reka data noneho ubwo agatangira kwikorera ibye ngo yabaye umurasta ubwo burasta rero nabwo buzazana ikibazo rero nashakire yuko uyu muntu nubwo yagize inama mbi aba bantu nubwo bagize inama mbi ariko hari abantu bagira inama nziza haba inama mbi hakaba n'inama zigize zite inama nziza rero nta hantu ugomba kuzishaka nta hantu ugomba kuzibona uretse gusa ku basenga imana abasenga imana bakaganira n'imana imana ibahereza inama imana ikabahereza icyo gukora atari gupfa gukora iki atari gupfa guhuka ariko mumbabarire abagore sinavuze yuko ariyo batanga inama mbi gusa umugore naje aho guhereza inama uzamanza ushishoze siko bimeze bagenzi uzamanza ushishoze uvuga ati ariko uyu mugore ko iyi nama yambwiye ni nziza cyangwa se wenda irambiramo akandi tekereza ku nama z'uri kubona cyangwa se ku nama z'uri guhabwa utari gupfa guhuka shishoza kuko bari kukuzanira inama y'ubugome cyangwa se ndakakuzanira inama yo kukwicisha kandi nawe atiretse kuko zereshi nawe yazanye umugabo inama agira ngo bagiye kubona ubukungu bagiye kuja hejuru atazi ko agiye gupfakana rero hari umugore nawe mbega wagize inama nziza reka tubure mu gitabo cya Matayo bica 27:19 uyu mugore yagize inama nziza kuko uyu mugore yari umunyamasengesho uyu mugore yareretswe yerekwa ibya Yesu abyirwa ibya Yesu urasanga hari abantu nyine bikundira intuza bikundira ibyubahiro bibuka ntuza Petero niwe warebye Yesu bagiye kumufata ati nyaboneka we ntiwemere kubambwa ahubwo uhange uzarwane ufite ubushobozi wiyangire maze tuzaba abaminisitiri natwe tuje imbere kuko turabigishwa bawe abantu bari kwiruka mu myanya ariko imyanya atari iki atari iyabo Yesu yari itegereje akebutse aramwumvira ati harya mu biki ngo tube abaminisitiri kuko turabigishwa bawe batsindwa satani binyuma satani kuko yari azi iryo jambo Petero arizanye ari gushaka iki ashatse kugira ngo Yesu yihakane icyamuzanye ahubwo noneho yibere mu mubiri yibere muri bo abagire b'abaminisitiri bakure maze baje imbere umugore twumve nawe ukuntu nawe yabaye umunyamasengesho umugore wagize inama nziza soma Matayo 27:19 Matayo 27:19 umugore w'amasengesho umugore uberaga amasengesho umugore wahawe watanze inama iyi nama nziza kandi iyi nama yubaka imitima nubwo wenda yazana inama ntiyumvikane cyangwa akayisuzuguro ngo nta nama y'umugore ariko n'abagore baravuga turi kumwe bagenzi kandi ubwo yari yicaye ku ntebe y'imanza umugore we amutumaho ati ntugire icyo utwara uwo mukiranutsi kuko naraye ndose byinshi kuri we byambabaje amena umugore wari mu masengesho yabyiye umwami ati uyu mugabo nubwo mumuzanye ngo mumwice ariko njyewe n'injoro namubonye ntugire icyo umutwara kuko burya uyu ni umuhanuzi uyu ni umwami uyu ni umutegetsi ntugire icyo ugira ute ntugire icyo umutwara turi kumwe aha niho twavuzeho umuntu ananirwa kwivuguruza ati kandi ndavuga iki ndakora iki ese bari abantu nongera akanje kuvuga iki kwivuguruza rero kuja gutuma uburyo umuntu akora icyaha abantu benshi ubu ngubu bari gukora ibyaha hejuru y'impuhwe turi kumwe agakora icyaha hejuru y'impuhwe pe ngo none se wongera ati none se ko bari bungaye waretse bakakugaya ariko ugakiranuka uhavuye muri ayo moshe ariko ugakiranuka yuko ari inshuti yawe uko mubana yireke nta nshuti y'ibibi ahubwo inshuti ni ibyiza umugabo noneho arambwiye ati nyaboneka we wa mugabo we
nyamuneka nubwo uri umutegetsi nubwo uri umwami ariko uyu muntu narayineretswe ibye byakaba byiza ukamureka epfo yakomeje avuga ngo iki 20 kuri 20 ariko abatambyi bakuru n'abakuru boshya abantu ngo basabe Baraba bicishe Yesu umva umuntu uyu mugore yamweretswe ariko noneho bo barangatire kata barangati impaka n'uduheza nuko umutegeka yongera kubabaza ati muri abo bombi uwo mushaka ninde nkamubabohorera bati ni Baraba Pilato arabasubiza ati Yesu witwa Kristo ndamugira nte bose bati nabambwe Pilato yari yabyiwe ariko noneho ananirwa kugira ngo afate itegeko rye afate mbese wenda umugambi w'umwami aravuga hanyuma nuko yananirwa kwivuguruza cyangwa se yananirwa atinya abantu ahubwo none agira ati atanga Yesu iyo nama yari hawe n'umugore rero dusanga undi muntu nawe wasengaga Imana Imana ikamuganirira cyangwa se Imana ikamusanga ni ngombwa umunyamasengesho iteka iyasenga ntabwo ajya abura umuntu umwe yavuze ngo nta mujojoro w'amasengesho turi kumwe bagenzi uko ari kose Imana igira ite umugabo witwa Gamaliel umurego mu byakozwe n'intumwa 35 noneho ni 33 tangira kuri 34 musha kugeza kuri 39 uyu Gamaliel nawe yari umuntu nawe umusenzi uganira n'Imana akagira agatanga inama nziza inama nazo zagiraga icyo zafashaga byakozwe n'intumwa 5:34 uyu mugabo Gamaliel nawe araza nubwo wenda ngo bayobozi yari arimo ariko byageze igihe cyo abonye intumwa bazizanye ageze arabitegereza ati bagenzi aba bantu ni mwe mubahejeho gakeye muze mbabwire muze twicare icyo nubabwira cyo aba ngaba niba bari kuvuga iby'Imana by'ukuri aba bantu niba ari abakozi b'Imana by'ukuri ntihagire icyo mugira mute mubatwara ariko noneho kwa kundi kutava kuzima kwa kundi kuba umutegetsi ukanengwa kwivuguruza reka mbabwire kwivuguruza kutivuguruza niko kurangiriza umuntu akaba mu cyaha umuntu agahagarara ku cyaha akareba ko ari ukuri ariko none akaba ati none se ndabivuga nde ko bari bumveho niba kuba ari kubane n'Imana so aravuga ati ariko mu rukiko umufarisayo witwaga Gamaliyeli uwo mugabo witwaga Gamaliyeli n'umufarisayo wari umwigisha w'amategeko yigishaga amategeko ubahwaga n'abantu bose kandi abantu baramwubahaga arahaguruka avuga ijambo ategeka ko baheza intumwa arategeka birumvikana nibaziheza izo ntumwa zigende arababwira ati yemwe bagabo b'Abisirayeli nimwitonde mumenye uko mugirira aba bantu umva umugabo w'ubwenge umugabo w'inama ukuntu avuze umugabo w'amasengesho ukuntu avuze tumuze ngo urize munsi yashize Teuda yahagurutse avuga kuko ari umuntu ukomeye nuko abantu nka 400 baramukurikira bukeye aricwa abamwumviraga bose baratatana bahinduka ubusa yego hanyuma Hanyuma ye muri iyo minsi yo kwandikwa haduka umunyagalilaya witwaga Yuda ayo ni amagambo ya Gamaliyeli agomesha abantu benshi baramukurikira nawe aricwa n'abamumviraga bose baratatana yego kandi none ndababwira nti muzibukire aba bantu amena mubarekure ati bagenzi nimuzibukire aba bantu mugira mute kuko abantu ibyo bari kuvuga si ibyabo komeza muzibukire aba bantu mubarekure kuko iyi nama n'ibyo bakora
nibiba bivuye ku bantu bizatsindwa ariko niba bivuye ku mana ntibizabasha kubatsinda yego mwirinde mwirinde mutazaboneka ko mwarwanyije imana haleluya mwarwanyije imana aba bantu bashatse uyu mugabo yashatse kutanga inama abagira inama atabane byo bari kuvuga nyaboneka we mwirinde irinde ku mukozi w'imana irinde ku bakozi b'imana irinde kugira icyo batwara uzi barabagabo ikintu cyo bakoze bumve cyabikora ko bumve kamariyeri baravuga ati sinode uyu mugabo ko atubyiye atya ko ari umunyamategeko none izi ntumwa turaniye tuzirekura dutegura akagira imana bajya inama na batumurariza ahubwo reka tuzikubite hanyuma tugire dute tuzirekure umva abari bafunze kugira ngo bagire bate babice rero niyo mpamvu usanga kenshi na kenshi hari amagambo amwe tuzana yo gukora iki yo kurwanya abakozi b'imana tukarwanya abamanyamasengesho tukavuga n'abamanyamasengesho cyangwa se tugashaka kubagira nabi tukabazana inama mbi ariko noneho ntitumenye yuko tuba turi kurwanya iki imana turi kumwe niyo mpamvu usanga uyu mugabo nawe wagize nawe inama nziza uwitwa Daniyeli nawe nubwo yagiraga baraje inama ziraterana ntabwo ari inama zizabura kuguteraniraho ntabwo zizabura kuguteraniraho abo kukurwanya abanzi bawe ntibazabura ariko iteka hariho kugutsindira hariho gutsindira abanzi bawe bagize bate bakurwanya Daniyeli baramurwanya abagabo baragenda baza kumurega ibwami bamaze kumurega ibwami atarega mwami nubwo washyizeho itegeko ariko hariya hari umugabo witwa Daniyeli nta n'umunsi n'umwe ahubwo iteka ahora agira ate ahora bari gusenga ahubwo noneho n'akarusho asigaye asenga kimwe n'amadirisha ahubwo n'akarusho asigaye noneho asenga gatatu mu munsi umunyamasengesho iteka ntarambirwa n'amasengesho ahabwa isaha yose ahari gusenga noneho anezeza imana abyira imana icyo agomba gukora abyira imana ikintu cyabona cyawuyohereza n'abandi noneho Daniyeli bakimara kujya kumurega ariko noneho habayeho abagabo navuga ngo wenda b'indyarya babandi banyamukubita ibyanyu barakuzaniye ya ejo bazanye bakuzaniye andi bayavanye bageze batya bagahora n'abayobozi bati abagabo nabo bafite izo nama nabo bariho bitumenye yuko abagabo batariho ariko noneho umwami w'uburakari umaze kumufata bamaze kumugeza bamaze kumwuzuzamo amagambo yaragiye afata Daniyeli ngo nimumuzanire umusemu ki mu rwobo rw'intare akigera mu rwobo rw'intare imana yabwiye ati ntiyaboneka we ntimubumbure akanwa kuko uwo nguwo yari ari mu masengesho uwo nguwo afite ndi kumwe nawe muramenye ntiragire icyo mumutwara umwami yabuze bitotsi abyuka kare kare ngo agende aje kuri rwagowa yagiye kugeraho n'umubabaro mwinshi arahamagara ati nyaboneka Daniyeli umukozi w'imana uracyariho atarega mwami ndahari ntacyo nabaye ati niba gukuremo none se abaje b'abantu ati uyu mugabo ni impamvu ki atariwe n'izindi atarega mwami nuko zitari zishonje atabwo umuje kunzana n'abagabo baje kumbwira tubashyiremo turebe izina kuko niba noneho zigize zidashonje ubu abagabo barabazanye bakoze ibyo ngibyo igaruka y'ikibiraje kora ibyo ukora byose vuga ibyo ukora byose ariko muri byose hazabaho iki ingaruka babagabo ngo barabafashe ngo babatereramo ngo n'abagore babo ngo mbese ngo ni amaraso babonye gusa naho amagufa ntizigeze zigira zite Daniyeli azamuka avayo rero niba guhiga uri kumwe n'imana ntacyo imana izagutwara inama mbi nizikugeraho wo kuzigutabara cyangwa kuzigufashamo arahari rero nakakugira inama uyu munsi dukwiye kureka inama mbi ahubwo tugashaka inama ziva kunde ziva kuri Yesu wenyine niwe utanga inama niwe wenyine yavuze ati mwese abashe n'abaremerewe ni munsange ndabaruhura kuko nta wundi waturuhura mu bibazo nta wundi waturuhura imvune nta wundi waturuhura imiriro duhura nayo nta wundi waturuhura ibibazo duhura na nta wundi watukura mu nama mbi uretse Yesu Kristo wenyine turi kumwe bagenzi niyo mpamvu usanga aba bagabo bagize inama nziza Yosefu yagiriye uriya mwami inama nziza yo kugira ngo nyaboneka we inzara nziza igiye gutera mu gihugu cyawe ahubwo genda uhingishe genda noneho uhunike igihe kizaza hazaba inzara igihe kizaza haba umweru none genda uhingishe witegura hakiri kare
umwami amaze kubibona kuko ari ari ijambo rivuye ku Mana yari amasengesho avuye ku Mana kuko nta masengesho wasaba Imana ngo iragutererane nityo ahubwo ni ngombwa Imana igomba kugusubiza nubwo yari mu mubabaro yari mu mucakara cyangwa se yarafashwe nabi ariko Imana yaramwibutse nawe nenda kugira ko uyu munsi wa none ni wa masengesho Imana izakuruka kandi izagutabara kandi Imana izagushira hejuru nenda kugira yuko nawe nuba nka Gamaliyeli nawe nuba nka Yosefu uyu nguyu ukaba nka Daniyeli wibere mu masengesho nubwo wajya mu cyo bakintare ariko Imana izagirite Imana izagukurayo ndende wakubwira yuko hari umuntu nawe w'umunyabwenge niwe wabaye mu masengesho aganira n'Imana umugabo witwa Etiro niwe waje gusanga Mose mu butayu asanga noneho ari gucira Abisirayeli imanza aramwitegereza aravuga ati ariko reka ngiye kukugira inama aba bantu ntabwo uzashobora guhangana nabo mu bibazo ahubwo inama nakugira shaka 10 shaka 50 shaka 100 none baje bacira abagenza imanza hanyuma none nibizirangira urunaniranye baje barukuzana ryo guca ariko nkuko wagira ute uko waruhuka haleluya Imana nkiza ngizo zibanke mu bakozi zikabanke mu bihugu kuko hari bihugu uyu munsi wa none zabuze zanze kumva inama ahubwo zigira inama nkizande zigira inama nkazira namaza za Horodia bakomeza kubugira inama nkaziriya za Absalom n'izira za Ahabu bakomeza kugira inama kaziriya Zuriya za Zuriya muhungu umwami yanze kumvira abasaza ahubwo agakunda basore hari abantu benshi hari bihugu byinshi ubu ngubu bumaze kurindimurwa n'iki no kutumva inama zo babagira no kutaba bugufi bw'inama kugira ngo bakurikire inama z'Imana bakurikire inama za Yesu cyangwa se bakurikire inama z'amasengesho ahubwo noneho bagakurikira inama z'iki z'inyungu zo kugira ngo babone ukuntu buzuza inda zabo ukuntu bahaza imiryango yabo nicyo kiriho muri iki gihe kuko usanga iki gihe ahenshi abantu benshi bamaze kugira inzu zuzuye ibinyoma zuzuye ubugome zuzuye uburyarya zuzuye inama mbi ariko noneho inzu z'ukuri zikaburamo abazibamo ahubwo zikagwiza inzu z'ikinyoma z'ubugome zikagwiza abantu iyo niyo mpamvu uzasanga tugomba kuba mu imbere y'Imana tukaba abanyamasengesho tukagira inama nziza tuzikuye kuri Yesu kuko uyu Yetiro yaje kugira sebuku inama nushaka kubisoma ariko ntikwenda kubisoma isaza tujanye wabisanga mu kuva 18:18 aho naho hakubwira ukuntu Yetiro yaje gukora iki yaje kugira umukwe we Mose inama ari kuyobora iki ari kuyobora Abisirayeli rero mugenzi wanje icyo nakugira nta handi twabona inama nta handi twashakira inama uretse gusa kuri Yesu wenyine niwe mujyanama niwe ufite inama nzima niwe ufite inama nziza inama zikubaka inama zinyubaka atari inama z'ubugome kwa Yesu nta nama z'ubugome zigeze zivayo ahubwo haje havuye iki inama zo kurihura iki zo kuruhura umutima reba turangize mu byahishuwe aho tugomba gushaka inama 3:18 kumve ukuntu hatubwira tumenye yuko harimo abajenama babi nabaje inama beza bakugira inama yo kukuruhura umutima cyangwa se bakugira inama yo kukuyobora ikagukiza ikaguhereza imbaraga ikaguhereza ubushobozi rero twitonde dute kuba nk'uriya mudamu wasabye igihanga nta nyungu irimo nta kindi kindi saba inama yo kubonamo inyungu saba Imana yo kubaka umuryango saba Imana yo gufasha umutware wawe saba inama yo gufasha umuryango wawe saba inama yo kubaka umuryango wawe saba inama yo kubaka igihugu cyawe saba inama yo kubaka umuturanyi wawe ureka kuba inama y'ubugome ureka kuba inama y'ubusuru ese ni inama zihe wagendereye ese ni inama zihe watanze ese noneho ni inama zo watanze nka Horodiya nyaboneka we va mu nama za Horodiya za ku nama Yesu avuga ko bintu byahishuwe uko bikaba tubyira 3:18 ndakugira inama amena ungureho Yesu ari gutanga inama nta wundi uzabona ubukire nta wundi uzabona ubukungu ngo ari kukugira inama ngo mugureho izahabu ungureho izahabu yatunganijwe mu ruganda nta handi twabona izahabu yatunganijwe mu ruganda uba umutunzi niba ushaka inama nziza niba ushaka kubona amahoro ungureho n'imyenda wera nta handi twabona imyenda yera nta handi twabona umutima utuje cyangwa se umutima wera uretse gusa kuri Yesu wenyine
kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara areka abantu benshi mu ngubu twambaye gusa bitewe nuko Yesu yamaze kuduhubu yamaze kudutera umugureho umuti ahubwo tugaruke kuri Yesu tumugureho umuti wo kudukiza abantu benshi turahumye kuko duhumye tutareba ibintu ibiri b'inyungu turukubita ahubwo tukareba ibitagize iki ibitari b'inyungu rero Jamani nategura kuganira namwe byo kubereka inama mbi n'inama nziza abagize inama nziza babonye ubugingo buhoraho ariko abagize inama mbi ingaruka zabo rwabaye urupfu biba gupfa nabi niyo mpamvu nakubwiraga kugira ngo niba umujyanama aguhaye inama nziza cyangwa se niba wumva uyu nguyu uko umutekereza niba akuzaniye inama shishoza muri izo nama shishoza urebe inama yakubaka shishoza urebe imana yagufasha shishoza urebe imana y'inama y'ingirakamaro atari inama yo gupfa kwirukamo gusa wumva inama ati mpawe inama fashe inzira ngize nte ndagiye ngiye gukora ikintu ngira ngo hari wenda abakurikiye amateka y'u Rwanda ukuntu habayeho inama yo kuba mureka turangize ntabwo byabahiriye ahubwo byaje kugira ingaruka mbi uyu munsi wa none hari abantu bari kwicwa bari kuzira ubusa hariya hepfo muri Congo ariko nabo baraje bazagira iki ingaruka y'ikibi kizite irahari y'ikizi irahari n'ikibi irahari mani batere umugisha murakoze amatwi no kumviriza inama ni ikintu cy'ingenzi ntawe ushobora gukora ikintu cyose ntiwakubaka utumvisha inama ntiwajya mbere udafite inama nta bintu byose byakorwa hatariho inama nta bukwe bwabaho hatariho inama abantu mu nzu batagira inama ntabwo byakunda inama ni ikintu cy'ingenzi uretse ko tugomba kwirinda inama mbi ibasha kuzana ikibazo. Yesu ashimwe.